Iyi ngiyi ni inkuru y'akababaro. Uwahoze ari umupolisi mukuru Richard Kamanzi yitabye Imana azize inkangu. Uwahoze ari umupolisi mukuru ku rwego rwa Chief Superintendent of Police, CSP Richard Kamanzi, imyaka 57, yitabye Imana kuri kino cyumweru nyuma y'uko urukuta rufata ubutaka, retaining wall, rusenyutse rukagwira inzu ye. Ibi ngibi byabereye mu kagari ka Kibagabaga, mu murenge wa Kimironko, mu karere ka Gasabo, ahagana saa 7 z'amanywa kuri tariki 22 Gashyantare 2026. Amakuru atangwa na Polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali agaragaza yuko ino mpanuka yatewe n'imvura nyinshi yaguye kuri uwo munsi, maze bikaza kurangira biteje inkangu ikomeye cyane. Bivuga yuko rero Kamanzi yavaga mu rugo rw'umuturanyi utuye haruguru y'aho Kamanzi yari atuye, aho iyi nkangu yacengeye urukuta rwari rwubakanye n'urupangu, maze bikarangira rusenyutse rugwiriye inzu ye. Urwo rukuta rwahise rugwira icyumba yari aryamyemo arimo araruhuka, maze bihita bimuviramo guhita ahasiga ubuzima. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali, CIP Wararis Gahonzire, yemeje aya makuru, ndetse kandi anihanganisha umuryango wa nyakwigendera, kandi yemeza ko igikorwa cya mbere cyakozwe ari uguhita bashakira kuba by'agateganyo, kuko inzu yabo yari yangiritse cyane bikomeye. Yagize ati: "Mbere na mbere dufashe mu mugongo umuryango we kuko babuze umuntu. Ikibanza rero twahera ni ukubashakira inzu, kubera ko inzu yabo yari yangiritse cyane bikomeye." Umubiri wa nyakwigendera wahise ukurwa mu matongo ujyanwa muri Rwanda Military Hospital kugira ngo ukorerwe isuzuma riteganywa n'amategeko, mu gihe umuryango urimo urategurirwa kwimurwa aho inzu yasenyutse. Urupfu rwa CSP Liyetona Kamanzi rusize icyuho mu muryango we ndetse no mu bahamya akazi ke ka polisi. Ikindi kandi rwongeye kwibutsa ubukana bw'ibiza bikunze guterwa n'imvura nyinshi muri bino bihe. Ngaho nguko, reka twihanganishe umuryango wabuze uyu mupolisi, kandi rwose nawe tumwifuriza kuruhukira amahoro. Rest in peace, bibaho rwose mu buzima. Ngaho nguko, nanjye ndakubitsa gukora subscribe n'imbaraga mugize kuri iyi sheni. Njye ndacyari Obi, na ngiyi ni Obi Time News mu karere ka Gasabo ahazwi nka Kibagabaga. Obi Time News.